gusa kara gasozi komo nagatangiye gutondagira amazu nk'umugina wapfuye mu Kigali bubaka umwapfa kwashyira inzu nziza ubundi ndakaza akagura ku ruhano ndi ku ruhano ndi ku ruhando ubundi bakubaka dore iyi hose ubu hazaba umuki hose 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 dore harapimye yewe harapimye rwose kwa mugabo imana zaguhembe imigisha yose kubera iki akwivi kagera nawe gusabira kubera iki muze ntabwo ndabona abantu umuntu mwiza nawe nibyo umuntu koko witangira abantu atazi akibabona gutyo akagira gute akabitangira mwana we oya nibyo ni ngombwa rega buri wese niko yakagombye kujya akora kazahembwa n'Imana naho se ku Namuravana kibazo. Oya ntugira ikibazo. Uze kunyibutsa nkugure sentire. Ndakugura sentire humu. Nkugure ni nkwita. Ezi ziracyari cyashya mwana. Nibyo? Ezi. Eh, ni mutongoro. Ni mutongoro. Oya ndakugura izi zajyana mu misa. Eh, mu misa? Eh. Barako. Nyine. Misa ya Kigali se shaho buriya. Misa ya Kigali ugira ngo ntibasenga se. Nyine. Urase ntago basenga muri farasira. Muri farasi wenza hakurekana ko kujyana Saint Famille cyangwa se mushiye ikadurata eh nta munyamujyo sa nabi nta bose babakeye bakaya yo mpamvu rero ngomba kubambika tigede tigede niyemeje kugutembereza uyu munsi ngenda nkwereka amakaritie iki tazabaho nico ntazagushimira yego tugira ikibazo kose uwanje buri mfite imirima myinshi ehe nta ntunze ariko mfite imirima ndahinga ndacyuri uzaza ntabona umwanya wo kuza guhinga se ntugire ikibazo muze ariko nuzi unabwiye kimwana nta kibazo ndakubwiye ko ugira neza neza ukayisanga imbere nanjye abanjye bazagirirwa neza n'abandi ndabizi rwose ko nagukoshereje pe ariko mbabura umfashe afite ikibazo gikomeye ndabizi ko wigeze kuba nkunda ndakwinginze umfashe ko se uwo uri mu bigikurimo ni mu bantu ntakibuka haguruka ugende kandi papa wamubonye ngo yagiye muri koma umuzenyo yazize iki n'abantu bashaka kumwica akira njye ntabwo nagira nkawe Uyi shoferi we wanyerereje cyane rwose babarira uze nakererwe sawa ngaho rero gira ugende ntabwo ushobora kugusigana
mana koko wambabariye papa gakaka we kubizi ko ari we mfite wenyine koko papa wawe akangutse koko urabizi ko ari we nsigaranye wenyine amakuru sha nyine nakigenda nta nubwo arava muri koma agaragara ubwenge sha urakoze kumpamagara imana iguha umugisha muzajya mumangamanga nibamara kubakatira mutangire muzane ibibazo hano zamu ndakubwiye ngo ntazongere sinzongere kumubona wumvishe muherekeze mugeze ku gipangu musohora agende rurangwa ntabwo agomba kuncika ngomba kumugarura byanze bikunze ikiguzi cyose bizansaba munzirikana mu bibazo byose kumva tutabafasha se buriya tukabashyira mu nzu yo haruguru mu rugo mu rugo hari iwacu se ariko ubwo noneho wirengagije ibibazo imiryango yanyu yagiranye Alexia ntitwababariranye ubundi hari ikindi kibazo nuko nta kibazo shiriya twabafasha mu gihe bakwaba bakirwanya jye narinzi ko wenda ari wowe wabigiraho ikibazo ariko jye nta kibazo ikibazo niba nta kindi kibyihishe inyuma ntacyo bimuhengeye baza rwose tukabacumbikira ubwo ni ukuvuga ngo rero
kanivukiraga najya aho numve ko nawe wahindutse musurumva ngiye natekereza gukora ibyo bintu numva se bwana wanjye ugikora neza kuko inezo zayisanga imbere Banze nibukari harya witwa nizwa nkaka nkaka urashaka ya kuri bana nsinyira ya kuri bana maze please bakaka sa provision uko nkaka ne ibyo namara byo sa provision nizwa nkaka bandi bandi kadahije urashaka nga ya kuri ishe shamu yazi niyo nesha tumigice yagorwa nani troko kwarangije kwibona igusha namaze kwibona maze shari ne wayihitiyemo eh nziza cyane ni nziza cyane narayibonye ni nziza akiri madura kazuba katse umuryango wa Louise urakoze kumvina kona
Ashobora kwihanganira kubareba niri uriri ariko nturaye usimbutse rwa none ariko byanze bikunze ngombe ngukureho nta kintu nazakora ikosha karame boss uwo uzu nshireho ngo baramwishe kandi ari mutarama nkaka wapi aracyariho se pambese ngo akiraho wapi kwara birangije kabisa amafaranga yange mwari mugomba kuyishyura ariko boss twara birangije kabisa ntaka twara murangije mu matwi ntabwo nkeneye kumeneka umutwe icyo nkeneye n'ukuri kwa ariko boss ukuri kwange nuko ahubwo we nuko ushaka kunyisubira icyo nicyo wongeyeho gusa ariko boss warahindutse kabisa ko dusanzwe dukorana ahubwo nari bwa gutesa ingaro nzirikana nyine ukuntu mwangiriye neza numva ndabashimiye cyane bigatuma ngukunda kurusha Alexia niba warabizirikanye ukumva ko bikwiye ko wadushimira nabwo nta kibazo warakoze cyane nawe Nirene unywa ayo mata uragira ngo nguhe hose ndavuze ngo unywa ayo mata Mereza na mata. Mbabarira ya mata nuko naryoshye. Ndavuze ngo mereza ya mata. Gira pasi mereza. Se wowe ntabwo wumva. Mereza na mata senye. Ako se bite muramuburiza iki kumwa? Alexia, ndavuze ngo unywa ya mata. Ni wowe uyazanye. Cyangwa wagize ngo ibyawe ntabwo twabimenye. Urwanwesha ku mvu. Urayanywa ntuyanywa. Ndavuze ngo unywa ya mata. Oya arayanywa byo ntabwo.